Ubuzima ni uruhererekane rw'ibyiza n'ibibi. Nta buzima butagira ibibazo kandi nta buzima butagira icyiza. Ubuzima kandi ni nk'ikinamico. Nitubasha gusobanukirwa n'ubuhanga bubukoze, nta kabuza buzaturyohera. Mu mpera z'umwaka w'2017 sinari ntuje kubera ubuzima bushya nari ntangiye. Mu gihe cyo kubushakira igisubizo, nahuye n'ikibazo cy'uburwayi ntigeze ngira na rimwe. Bunyica mu mitekerereze ndetse bumvana no mu bandi kuko bwanteye ipfunwe. Nagerageje kwivura nkoresheje ubumenyi bwanjye ariko biranga, kugeza ubwo natangiye urugendo rwo kugana inzobere mu buvuzi. Umunsi umwe nicaye ntegereje muganga, telefone yanjye yarahamagawe, nitaba mu rurimi rw'Igifaransa. Nyuma umurwayi mugenzi wanjye ambwira ko atangajwe no kumva umuntu uvuga Igifaransa, ati: "Mfasha tujye tukivugana nkiyibutse kuko nigeze kugikoresha." Nuko duhana nimero za telefone, nza kwakirwa na muganga, ndavurwa, nsubira ku icumbi. Haciye igihe kitari kinini cyane, wa muntu twahanye telefone yaje kunyoherereza ubutumwa kuri WhatsApp, ariko sinabyitaho, mwibariza amakuru ndetse tuvugana na cya Gifaransa, ndamusezera. Nyuma y'icyumweru atari ko nigeze kukohereza ubutumwa, gusa ntacyo wabumbwiyeho. Nsubira mu biganiro, ndabifungura, nuko ndamushimira, nkomeza kwivuza nkurikira n'icyerekezo cy'ubwo butumwa. Mu mwaka w'2019, mu kwezi kwa munani, wambereye umunsi w'ibyishimo, unyibagiza ya marira yose, bya bibazo byose byari bingoye bishyirwaho iherezo. No mu kibazo havamo igisubizo. Nagombaga kurwara nkanivura bikanga kugira ngo njye kwa muganga, kuko niho hari igisubizo cy'ikibazo cyari kinkomereye mbere yo kurwara. Nari nkeneye akazi ngo mbeho kandi ndiho, kaje muri bwa butumwa bw'itangazo ry'akazi. Ibibazo ku isi bigenda byiyongera kandi ntibizarangira. Nitwe dukwiye kwishakamo ubushobozi bwo guhangana nabyo. Ntabwo ari ibibazo byawe, ntabwo ari ubukene bwawe, ntabwo ari uburwayi bwawe. Jya ukomera ibihe byose mu bibi no mu byiza, kuko byose ubirusha imbaraga. Nusobanukirwa n'uwo uri we, uzasobanukirwa n'ubushobozi wifitemo. Ibigoye bizajya bisanga ukomeye, bigende bigusiga ukomeye kurushaho. Nta kintu kamara. Byose birashira, twambare ukwihangana. Duhindurire amazina ibitugora byose, bifata amazina tubihaye. Tubeho turiho.